Muraho neza nshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited, by'umwihariko mwebwe mudahwema kudukurikira umunsi ku wundi kuri iyi channel yacu ya Nzuri Market. Nkuko mubimenyereye rero, nitwe kampani ya mbere hano mu Rwanda ibagezaho imitungo itimukanwa kandi ihendutse, igurishwa cyangwa se ikodeshwa. Tubahaye ikaze rero kuri iyi channel, kandi mukomeze mukande subscribe, mukore na share kugira ngo mukomeze kwirebera ibyiza byose tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Turabibutsa kandi yuko tubakorera amapura y'amazu ndetse tukanabubakira kandi mu buryo rwose butabahenze. Si ibyo gusa kandi turongera kwibutsa ko tubakorera property management cyangwa se tujera cyangwa se tubasha gucunga neza imitungo yanyu itimukanwa. Ayo mazu yanyu manini cyangwa se ayo mazu yanyu asanzwe mwaburiye abakiriya, muyatugezaho tukabasha kuyakurikirana no kuyashakira abakiriya ndetse no kuyitaho no kukurikirana imyishyurire yabo. Ni karibu rero hano muri Nzuri Business Group Limited, turakomeza tubafashe cyane kugira ngo mugende mwirebera ibyiza byose kandi mubashe mutunganirwe. Nkuko mwakomeje rero kubibona kuri iyi video, mubonye yuko duhereye kuri kaburimbo, mu rugendo ruto cyane rutagera ku munota umwe, tukaba tugeze ahantu heza hanini cyane tugiye kubereka. Harimo jardin eshatu zitandukanye kandi jardin nini cyane, kuko buri jardin byibuze ifite metero 35 kuri 35. Uyu muntu rero akaba yarakoze projet yo gukora amajardin, gukora amakwe, gukora ibintu by'amacumbi, ariko mu bigaragara nuko atabashije kuyikomeza nkuko yabiteganyije. Aha hantu rero ushobora kuhagura ugakomeza uyu mushinga cyangwa se ukahakorera n'ibindi, cyangwa se ukahabyaza umusaruro nawe mu buryo bwawe. Nta handi rero ni muri ka karere kagezweho cyane kubera ikibuga mpuzamahanga cya Bugesera. Ni mu karere ka Bugesera, neza i Mayange, ukirenga umujyi wa Nyamata neza cyane. Ni nko mu birometero ndibaza bitarenga 5. ni ukuvuga ngo ufashe moto ni amafaranga atarenga 1000 cyangwa se atanageraho. Ni Mayange neza kuri kaburimbo, ngira ngo abahazi murahazi, bamwe mukunda gusohokera ku Gahembe n'ahandi, ni hirya yaho gato cyane. Aha hantu rero hafite jardin eshatu, ngira ngo iya mbere twabanje kwinjiramo mwayibonye, iyi turimo ni jardin ya kabiri. Ni ukuvuga ngo ni ahantu hafite ububasha bwo kwakira ubukwe butatu butandukanye, nta n'umwe ubangamiye undi cyangwa se hatabayemo kubangamirana. Jardin ya mbere twayisohotsemo mwayibonye, iyi ngiyi noneho ni jardin ya kabiri. Ni jardin zikoze neza, zirimo utuyira, ziteyemwo ibiti byiza, zirimo indabyo nziza. Ubu turongeye dusohotse noneho muri jardin ya kabiri, tugiye kwinjira muri jardin ya gatatu iri hakurya y'umuhanda. Ni ukuvuga ngo hacamo n'umuhanda. Iyi jardin ni ahangaha mu by'ukuri isa naho irangirira. Ibi ni ibyo bagenda by'amasuku, wenda baharunda baba barindiriye gutwika cyangwa se gutwara ahabugenewe hajya imyanda. Iyi jardin rero murabona ko ari ahantu heza cyane. Hari naho iriya jardin twarebaga ya kabiri irangirira. Iya mbere yari hariya imodoka iparitse, niho twari twinjiriye. Ubu tukaba tugiye kwinjira muri jardin ya kabiri. Uyu ni wa muhanda ujya kuri kaburimbo, ngira ngo hariya mubona haruguru cyane niho kaburimbo yari iri, ngira ngo mwayibonye rwose, yari hafi cyane. Ubu rero aha twaba twinjiye muri jardin ya gatatu. Twinjiye muri jardin ya gatatu, murayibona. Nababwiye yuko buri jardin byibuze ifite metero 35 kuri 35, kuko aha hantu hose ni igice cya hegitari kirengaho. Ni metero kare 5600, hafi 600. Ni igice cya hegitari kirenga. Murumva ko ari ahantu hanini cyane. Buri jardin ijyamo big tent. Murabona barimo batoragura uducupa, batoragura uduki kubera akazi kaba kahakorewe, kuko
nubwo rwose mubona hameze gutya, ni ingaruka za covid, mwese murazizi. Bizinesi nk'izi ngizi akenshi byagiye byanga, ubu ngubu nibwo wavuga ko abantu bari kugenda bagerageza gusubukura. Nubwo rero bimeze gutya ariko ntabwo bibuza yuko ubu ngubu batangiye gukora, ubu ngubu barakora. Ushaka icyo kunywa baramuha, muraje mu kanya muragenda byose mubibona. Iyi turimo rero ni jaride ya gatatu, murayibona nayo ko ari jaride nini rwose, nini. Iriya nzu yo haruguru rero mu kanya nayo turayijyaho, niyo ikorerwamo indi mirimo ijyanye n'aya majaride, haba kwakira abashyitsi cyangwa se abageni bahakoreye amakwe cyangwa se bahakoreye ibindi bintu byose. Niyo irimo kontwari y'ibyakira abantu, ndavuga ibyo kunywa. Mbese mu kanya nayo turaje tubereka ibyayo. Ubu turacyazunguruka ya jardin nk'uko nahoze mbibabwira. Murabona yuko ari ahantu hanini cyane kandi heza. Aha hantu rero ku bantu muzi iterambere ry'aka karere, iterambere riri kujya i Bugesera, aha hantu ni imari. Mu kanya nimbabwira igiciro cyaho murumirwa. Ni imari rwose. Waza ukahubaka hoteli, urumva ni ahantu hanini cyane. Waza ugakomeza uyu mushinga, wahubaka amapartema, wahashyira amapisine, washyira ibikorwa by'imyidagaduro, ibyo ari byo byose wahakorera bijyanye na tourisme. Byanga bikunda wakunguka, kuko rwose n'ubundi hasa na hatangiye kumenyekana. Uyu ni wa muhanda wo kuri kaburimbo, murabona kaburimbo ngiyo haruguru, ngira ngo rwose murabibona. Iyi moto haruguru ya moto gatoya cyane ni muri kaburimbo hamwe n'ubundi twaturutse, kuko n'uyu muhanda ni nyiri ubu butaka wawukoze kugira ngo ubashe kugera iwe, kuko uca mu isambu ye rwose. Twinjiye rero, tugiye kwinjira kuri ya nzu, nayo iri mu busitani cyangwa se iri muri parcelle ingana na za jaride kumwe zingana. Ubundi aha hantu hafite 75 metre kare, ni ukuvuga ngo ni 75 byikuba 4, 75 byikuba inshuro enye, ni ukuvuga ngo impande zose ni 75. Ndumva byumvikana hari neza. Niyo mpamvu bafite buriya buso nababwiye bw'igice cya hegitari kirenga hafi 6,000 metre kare. Aha hantu rero murahabona, ubu ni ubusitani bw'inzu. Ni mu kibanza kirimo inzu. Iyi nzu rero ikaba nayo ari inzu nziza cyane, yubakishije amatafari ahiye. Ni inzu iri moderne, yubakishije amatafari ahiye. Ikaba ifite ibyumba 5 byose bishashe, birimo ibitanda na matera zabyo n'amashuka n'amakuvureri, kuko bajya bacumbikira n'abagenzi nk'uko nabibabwiye. Iyi nzu ikaba yubakishije amatafari ahiye. Ni ibyo byumba 5 na toilette na douche zabyo birumvikana 2. Ifite kandi salon, salle à manger ndetse n'akanexi gakorerwamo imirimo yo hanze gatoya. Aha rero turi kuzunguruka ni umuzenguruko w'inzu. Murabona yuko naho hagiye hakoze, ariko mushobora no kuyitransforma uko mubyifuza. Ariko hagati aho nshobora kuba mbamara amatsiko ku giciro cy'aha hantu. Aha hantu harashaka miliyoni 80 z'amanyarwanda, ariko ziri negociable. Ni miliyoni 80 ariko dushobora kuganiraho zikagabanuka. Wahakunze ushaka kuduhamagara kuri za nimero zacu mumaze kumenyera. Murabona ko hari n'inkoko, nk'uko nabibabwiye, ibyo kurya birahari. Abakunda utubenzi turahari, brochette z'Ibugesera mumenyereye muri benshi, ziba zikiri fresh nazo zirahari. Ibintu byose hano rwose abakiriya barabakira, no kuba ari amasaha ya mu gitondo, imirimo isa naho itaratangira, ariko murabona inkoko ziba zitora, uravuga uti ni mumfatire iriya, bakayifata bakayikubagira. Aha hantu rero wahakunze ubona wahabyaza umusaruro de plus. Hari amazi murabibona, hari umuriro, hari ibikorwa remezo byose. Ni hafi y'umurenge wa Mayange, neza hafi cyane. Kuba hiyakirira bavuye gusezerana, buri wa kane haba huzuye rwose nk'uko mumenyereye. Iyi nzu nayo murabona ko ikiri inzu nzima, ari inzu nzima nziza wakora uko ubyifuza.
wakunze aha hantu wahabyaza umusaruro abantu bakahiyakirira ugahuruza amahanga, waduhamagara kuri 0788486797 cyangwa se 0781230123. si ibyo gusa, wadusanga ku Muhima kuri Yamaha hano neza muri Feruje kuri etaje ya kabiri yanditseho Shema House. Dukora muri etaje ya nyuma umuryango wa mbere mu gikari. Murabona ya kontwari utwinjiye mu nzu, murabibona ahandi hagiye harimo ibyumba, ntago tubereka n'igihe biba biri busy, hari abakiruhuka. Ni ukuvuga ngo rero iyi nzu rwose ni imari cyane. Komeza rero ukande subscribe, ukore na share, kandi ukomeze kudusura. Ibi ni ibyangombwa bigaragaza ko hemerewe gukora n'ubuyobozi kuhakorera iyo business. Dusure kuri Instagram, Facebook page, Twitter, hose twitwa Nzuri Market. Si ibyo gusa, ujye kuri website yacu www.nzuri.rw. Iwacu muri Nzuri Business Group umukiriya ni umwami rwose. Tubahaye ikaze, muze tubafashe ku bijyanye n'imitungo itimukanwa. Ni karibu cyane.